umuhanzi wakiriye ute kuba izina ryawe rigaragara mu bakinnyi 11 itwaye neza manzi tero kaba ari umwe mu bakinnyi ari we mu kinyi munyarwanda wenyine ugaragara muri yakipe ni ibintu byanshimishije cyane nese ko atari kuvuga ngo nubundi buhanga burenze habamo no gufatanya kwa ikipe tutarafatanyije ari n'igihe utari gusanga ntarimo tutarafatanyije amahirwe yaguye kuri njyewe abari njyewe uva muri iriya ekipe ibintu binshimishije cyane bikaba binantera n'imbaraga zo gukomeza gukora urabyemera ko ari we munyarwanda wenyine wari kuzamo cyangwa ubona hari undi mwakinanye wari kuza muri aba 11 beza baranze amatsinda abakinnyi bose twakinanye bari tanze ariko burya abantu batora baratandukanye kandi baba bafite nuko babona ibintu so kuvuga ko ari njye njyenyine bashyizemo ko ari njye wari ubikwiye aya ahubwo abari babikwiye ni benshi ariko nkuko nabivuze ati amahirwe yaguye kuri njyewe abari njyewe yijya mu ekipe ku wa gatanu ubwo mwavaga mu gihugu cya Maroc mugaruka i Kigali ndagira ngo nkubaze nk'umwe mu bakinnyi bari muri groupe yose yaturutse muri Maroc uburyo mwakiriwe ku kibuga cy'indege mwarabwishimiye mwebwe nk'abakinnyi cyangwa ntabwo mwabyishimiye uburyo twakiriwe ntabwo tubitindaho cyane kuko ushobora kunyakira ariko ntunyakire ushobora kunyakira cyangwa ntunyakire ibyo byose biramotiva cyangwa ntibimotive ariko akazi kanjye kagakomeza twabo twabonye bari abo mbese ibyo twabonye kuri uriya munsi ni nk'aho ari ibyo twari twarakoreye manzi uburyo ekipe nasiyonali yari isanzwe yakirwamo wasangaga babateguriye bisi mukagendera hamwe rimwe na rimwe mu gaca inyandungu mukajya kugira ibyo mudepoza ubundi mugakomeza mu buzima busanzwe ariko iyo bisi ntabwo yari ihari twebwe turabaga wo kubihamya kuko twari duhari mwagiye yaje ikererewe ntibagendana mwagiye mu mataxi bagire mugenda mutatanye icyo kintu mwebwe nk'abakinnyi mwacyakiriye muta iyo bisi sinzi ko bavuga ati yari ihari njye naragibonye ariko mu kuyibona sinzi ikibazo cyari cyabayeho kugira ngo tuyijyemo tugenda dutindatinda bituma babona ko ibyihutirwa ari ugufata ariya amataxi akatujyana sinakubwira ngo ni ikibazo sinakubwira ko hari n'umukinnyi wabitekereza ati nagiye muri taxi twahereye kure tugenda n'ibirenge uyu munsi aho ushoboye kugenda mu modoka ntabwo ushobora kwinubira nta kibazo kabisa cyabayemo abafana nk'icyenda bambaye APR n'indabo bashaka kuziha abakinnyi ba APR tugire reaction wahisugira iyo uvuye hanze ubutekereza ko bashobora kuza kukwakira cyangwa ntibaze kukwakira narabibonye mbona abaje kwakira abenshi bari abanyamakuru abenshi ari abafana ba APR hari n'abafana ba Rayon bari bahari ndetse n'ayandi makipe bari bahari ariko kuko batari bambaye wenda ngo tushobore kumenya ati uyu ni umufana w'ino ekipe twari kumenya abafana nyirizina baje ati naba APR naba Rayon Sports naba he mbese icyo nabivugaho ni uko ntabwo nabitindaho ngewe kuko uyu munsi bakwakira uyu munsi ukishima ejo byagenda nabi ntibakwakire ni ibintu duhora duteganya twebwe kuva duhagurutse mu Rwanda ku itariki ya mbere icyo nabivugaho ni uko urugendo ntabwo rwari rubi muri Kinyizi twari dufiteyo kampu mwaciye inzira mujya muri Tizi twavuye hano mu Rwanda tujya Doha tujya Qatar tuva Qatar dufata indi ndege tujyana Tunisi direct ndumva twaragezeyo nko ku munsi ukurikiyeho mu masaa 5 saa 6 twahageze hari ubukonje bwinshi cyane twibaza ati se ibintu tuzabimenyera ariko burya iyo uri mu kazi ugomba kwemera difficulty zose twagezeyo tutangira niyo myitozo ndetse ibibuga byaho yari ibibuga byiza ariko icyo nabanza kuvuga ni uko ibibuga byo muri Maroc byo biri ku rwego rwo hejuru kurusha ibyo muri Tunisia amacamikale turayakina mu kuyakina numva hagiye havamo n'ibibazo kuri match ya Sudani turashwana habaye ikosa Jihad yambuye umukinnyi wabo umupira amukoresheje imbaraga nyinshi cyane mbese agaragara nk'umwana mu kuwutwara ndamukurikira inyuma amukubita jido refaraza mu gutanga twe tubona agiye gutanga jone agiye gutanga jone kwa kunduzi uri kwa agresa umukinnyi wawe mugenzi wawe yanika baraje
aramwegereye mbese kugira ngo yerekane iki kosa koze ritari rya jone ahubwo riremereye anamubwira ubirene anamubwira ariko atamukora muri icyo gihe uwo mukinnyi mbese reaction ye isafata ya Nick baramusunitse mpaka hasi ngo umusunika mpaka hasi nta kintu yamukubise twese tuba turegereye ko n'umukinnyi wacu n'abakinnyi bacu babiri ubwo bari bari hasi turegera wa mukinnyi mbese amera nk'umusazi bagenzi baraje baramufasha kumukura mu nzira bari kubimujyana ku ruhande ubwo garde yabo nabo bayaje abageze aho ngaho ariko kubera ari abantu bakunda ibintu by'akavuyo cyane bateza imvururu ariko nta barwanya bateza imvururu aho ngaho abasifuzi babura uburyo babijera tukoca yareba ukuntu twavuye mu rugendo rw'amasaha abiri tuje gukina match amikare kuza ukatangira gukina match nk'iyo ngiyo kandi witegura irushanwa imbere avuga arababwira ati nta kuntu mwaba mwadusabye match ngo muze mukore n'ibi bintu iyi match ntishobora gukomeza ako kanya tuva mu kibuga na tutarava kuri match ya Gine ni nayo watsinze igitego rukumbi u Rwanda batsinze muri champion uba na man of the match iriya match iriya corner ya Jihad yateye mwari mwigeze muvuga na cyangwa mwakinye bisanzwe hanyuma tubwire no kuri man of the match wagenewe iki wahawe iki wahembe iriya corner yateye nkabasha kwitsindamo igitego ni ibintu twari twakoze mu myitozo umutoza yabidutoje kuko akunda imipira y'imiterekano cyane umutoza abashaka rero ko mwibyaza umusaruro akubwira ati ni nkamwakiye igitego ifite umupira w'umuterekano bakawutera neza n'abagomba kuwataka wabasha kuwukoraho ukajya mu izamu mbese ni nk'igitego tuba dutsinze ukabaho uwa mbere niyo arakubwira ati niyo utajya mu izamu ariko ukawukoraho iriya yayo ari mwakiye igitego niko natwe iyo bagiye kuyidutera iduteza ibibazo cyane yari yabitwigishije lave ya match atubwira ko tugomba kwikonsantra ari muri corner ari muri kufura tukamenya ko tugomba guhagarara kandi imipira yose tukayikora ntiyari yatubwira turatsinda igitego wowe cyangwa biraza kugenda gutya akubwira gusa mwikonsantre mwitere neza n'abayataka muyatake neza igitego nticyabura byaraduhiriye kuri iyo match tubasha kubyaplika igitego kiraboneka nawe nkeka ko byamushimishije kuko nibyo yari yatwigishije kurusha ibindi byagenze neza iyo match turayitsinda mba na man of the match nta gihembo kindi kirenze uretse kariya karogo konyine kakafuba guhereza na interview nta kindi gihembo kindi kigeretseho dukomeza kuri match ya gatatu nayo turayitegura yari ribi dushaka kunganya cyangwa gutsinda resulta yose yari kuvamo atari ugutsindwa twari kwikarifiye ariko nkeka ko iby'umupira namwe murabizi ku munota wa mbere utangira uri hejuru ariko uko umupira ugenda uzamuka hari n'abandi match ya Libya twumvaga ko tudakwiye gutaha cyari kiri mu mitwe yacu ni uko tugomba kwikarifiya tukagera muri kimwe cya kane kuko ntitwagiye tuvuga ati tuzagera finali ahubwo twagiye tubara icyiciro ku kindi twarakinnye iyo match ku munota wa nyuma amahirwe arabura ariko ntitwavuga ko isi irangiye match twarayikinnye irarangira kuko badutsinze babura amasegonda cyangwa nk'umunota amasegonda arindwi umunani gutyo baradutsinda birarangira kuko twebwe nk'abakinnyi tuzi ko dushobora gutsinda cyangwa tugatsindwa cyangwa tukanganya urumva abakinnyi benshi abatoza ndetse n'abafana twari dufite ntibabyishimiye ariko nanone ugasubiza amaso inyuma n'utabyishimira biragenda bite abakinnyi bararakaye barababara ariko ni ibyako kanya si kuri match ya Guinea Equatorial uri n'umwe mu bakinnyi ndumva warakinnye iminota yose muri iyi cana hari amakuru mfite yuko nyuma y'iyi cana hari offre waba warabonye z'amakipe atandukanye yaba kwifuza ku mugabane w'i Burayi ibyo bintu hari koko ni ukuri ibyo bintu nta kuri kurimo kuko njye nyiri ubwite n'ibyo byivugiye izo offre ntazo ndabona nta muntu uraguhamagara nyuma ya cyane nta muntu uramuhamagara ngo ambwire ati
manzi witwaye neza ndagukeneye ntawe toza kuko niba ari ibyo yamaje kwegura biraza kubabaza buri mukinnyi wese wagiye muri squad yahamagaye kuko n'umutoza ushobora kuba afite karite yo kuba yabana na buri mukinnyi atamubangamiye ndetse uyu mukinnyi wagerageza gukora amakosa akayakosora kandi ntibyica amahirwe yawe bivuga biti ashobora kutagukinisha nzamukumbura cyane nk'uko nabivuga yaramfashije yanshyize muri ekipe yitwaye neza nzahora mwibuka ko ari umutoza watumye nkina ku rwego rwo hejuru ntabasha kugaragara.